sinema wa Hollywood yahawe amafaranga menshi kurusha abandi nk'uko Forbes yabitangaje. Yabaye umwe mu bamamaye cyane mu mukino w'iteramakofe, umugabo ufite imitsi nk'icyuma kandi akundwa cyane kubera uburyo agira amagambo meza akurura abantu cyane cyane ariko igitsina gore. Ubageze ku rwego rwo hejuru rw'icyubahiro, ariko si benshi bazi inzira igoye yaciyemo ngo agire ahageze ubu, no kubera iki yafatwaga nk'umuntu utazagira icyo ageraho mu gihe yigaga. Kubera iki The Rock yigeze kujyanwa kuri polisi, kandi ni gute John Depp yamwambaye amahirwe yo gukina. Reka tubanze twinjire mu bijyanye n'ubwana bwiwe. Uburyo bigaragara, Dwayne yari yaragenewe kuzaba umukinnyi w'iteramakofe. Umuryango we wa hafi wose wabaye mu mikino n'ubundi w'iteramakofe. Papa we Rock Jason yari icyamamare muri wrestling, nk'uko rwose na sekuru na bene wabo na banyirarume bose bari muri uwo mukino. Mama we nawe yakoraga nk'ushinzwe kwamamaza ibikorwa bya se Dwayne. Wumve ko n'ubundi byamutemberaga mu mitsi. Ndetse na nyirakuru w'uyu mwana yakoze akazi ko kuyobora ishyirahamwe ry'abagore b'iteramakofe mu karere ka Pennsylvania. Ati uwo Mick